Gazette mbonye ku muryango w'urushengero mbonye abageni amakuple agera nko muri 20 yabageni abasore n'inkumi numva ijwi riravuze ngo ndabishohoje ati wi iryo iryo yo ni yereko ari kuvuza uti mbonye umudiakoni hariya wagiye mu bapfuma kenyere bitundu ntimukarebe yuvuze ati muri irakora nimbonyemo umuntu rimwe namwe bagasangana umuketi na mbonye imana inyereka afite wendi icupa rya mitsingi iti ntimukarebe ari kuvuza uti mbonye niba kujyanye mu gikari ti mbonye marayika amanukanye ikarito ya pomme arangije azinyanyagiza mu iteraniro numva ijwi riravuze ngo imana ivuye indwara z'abantu bose baraho barakubwira ati ibyo ibyo iryo rivuga iryo ni yerekwa bene data abapfumu bagira ahantu bahurira n'abakurambere abapfumu batunze ibikoresho gakondo ibicuma inzuzi nta mupfumu uri igicuma ariko birantangaza iyo umukristo usanga nta bibiliya agira nta gitabo cy'indirimbo bene data koko umupfuma kurushe intwaro gakondo muturaguzi aba yibitse ibikoresho ibikoresho yifashisha mu kazi ke ariko koko uburi umukristo usanga ugira ibikoresho ubasha guteka inyama umukozi ukamuhereza dodo ariko weho n'abana bawe n'umugabo wawe mukarya inyama kandi wajya mu masengesho ugakenera ko bakubwira imigisha yihe migisha barakubwira kuri igisambo uwo mukozi wese wa muntu nkawe ayo merwa ufite we ntakeneye ako kanyama niko ye bene data shuti z'umusaraba kujya mu ijuru ntagaru gupfa kuryinjiramo imana iguhaye umukozi muraho muraho yemwe umwami Yesu nashimwe cyane ndabasuje bene data hirya no hino kuri yisi abakunzi ba Kristo Yesu ishuti z'umusaraba muraho niriziki mbahaye intashyo uri imana yo kwizerwa uri alfa uri omega witangiriro n'iherezo uri adonai uri uwiteka niryo zina ryawe mwamutetse ijabiro wo guhimbazwa n'ibyaremwe byose mbere ya byose ndagushimiye uwambaye kubara no gupfa riziki umwana wawe mwami witeka nikagasambi ukamwe mwami imana wemera kukandagiraho ugaragara nk'umunyorogoto mu maso ya uwiteka ntagari imbere y'abantu ariko uwera we waremye ubutaka kuganika ikirere urabizi ko ndi umunyorogoto mu maso ya nta nicyo mvuze nta nicyo nabwira abantu ariko iyo nakugiriyeho umugisha ukabyemera njya nemera kuba igikoresho ugakubona aho ukandagira none niba ngutonyeho mwami witeka ukabishima unyemerere ntabari njye zina ryawe ryonyine gusa rihabwa icyubahiro ndakwinginza aka kanya unyemerera uhagarika imiyaga n'imiraba cyangwa imigambi ya satani kuri ubu butumwa bugiye gutambuka kugira ngo bugirire benshi umumaro abazabwumva bizagira icyo bamarira mu mitima urakoze Kristo Yesu kwa hari icyo ugiye kurema mu mitima ya benshi ndagushimiye kuri kumwe natwe ni mu izina rya Kristo Yesu amen muraho muraho yemwe ndagarutse ku murongo mbageza ijambo ry'Imana riboneka mu rwandiko rw'Abaheburayo ibice bitanu ku murongo wa 12 haragira hati kandi nubwo mwari mukwiriye kuba bigisha ubu kuko mumaze igihe kirekire mwiga dore musigaye mukwiriye kongera kwigishwa namwe iby'ishingiro rya mbere ry'ibyavuzwe n'Imana kandi mwahindutse abakwiriye kuramizwa amata aho kugaburirwa ibyo kurya bikomeye kukunywa amata abataraca kenge mu by'ijambo ryo gukiranuka kuko akiri uruhinja ariko ibyo kurya bikomeye n'iby'abakuru bafite ubwenge kandi bamenyereye gutandukanya ikibi n'icyiza amen muraho bene data shuti z'umusaraba iri jambo ni mu Baheburayo nubwo batagaragaje wenda uwanditse Abaheburayo uru rwandiko rw'Abaheburayo abenshi dukeka ko ari Pawulo aravuze ngo kandi nubwo mwari mukwiriye kuba bigisha ubu
ikigero cyanyu imyaka mumaze nukuri reba imyaka umaze waramenye ijambo imana ukamenya ibyo ikunda nibyo yanga ngo nukuri ukurikije igihe mumaze twigishwa mwamurabigisha abandi bene data ari ibintu mutakagombye kuba mukibwirizwa hari ibyaha mutakagombye kuba mushakirwamo na satani ubwo avuga ati sinda mushakira bitewe n'ikigero intera arimo ntago yakagombye kuba ashakirwaho ibi byaha runaka ariko ikibazo ijambo ryavuze ngo ubu murabo kongera kwigishwa bundi bushya ibya Pentecote umuntu wese uri mu mwuka w'Imana uko yitwara umuntu wigishijwe abigisha babaciye imbere ni benshi pe abapasiteri abashumba abavuga butumwa abahanuzi imfashanyigisho zirahari yewe n'Imana nabwiye mbona Imana ihagurutsa n'abana batoya ikabakoresha igakoresha abamugaye bakayivugira impumyi zikavuga batareba abakambakamba narabibonye mu nsengero Imana ikabatuma bakavuga ukurikije igihe tumaze twigishwa hari ibintu tutakagombye kwigishwa bene data kwambara uko mu Pentecote yambara kera habayeho umuntu wahuraga n'umurokore nubwo yaba ari umusore ukamwibwira yambara itisi yambaye yikwije none ubu nazi ibyo bita ngo ni deshire amapatara acitse mu mavi yacagaguritse bakase mu nganda bene data we ni wumva n'iryo zina ngo ni deshire ibideshe umuntu uri mu mwuka wera yambara ibideshe ibideshe ko ari ibintu by'imyanda koko imyaka umaze mu gakiza ubu tubare ko ari ibigezweho impande ivuze n'imbere y'Imana wayibwira ko bigezweho wazamukana pocket umukandara uri mu mabuno sentire sove tomiri hejuru ukurikije igihe umaze wigishwa uri umusore wakagombye kubwirizwa kwambara inyogosho ngizo reka data ubwanwa reka data ngazaruhaya imiheto y'ubwanwa ngo namaze rofote nibindi byinshi abatere kubwanwa wagira ngo ni basumayeri hari ibintu mutakagombye kongera kwigishwa ukubonye akabona uri umugenzi ujya mwijuru ntagushakiremo ibyisi uri umukobwa reka data ugasanga rwambarije ipo wimonya monya umwenda utagukwira hari imyenda batakagombye kukwigisha wa mugore we iyi myenda igukwiye nk'umubyeyi urasangura twite ngaka kamariniyeri kanitse amaguru titwebwe idini ryacu yemwe ayo madini muvuga aho ndimugira ngo kumusura ubanze Imana izakubaza ngo wasengeraga muri hedini ahubwo izakubaza inyigisho wumvishe icyo zakumariye zigutera kugenda wambaye ubusa mwene data ukagenda wanitsinda nizo nizo nyigisho koko ngo idini rirabyemera uri umugore ukambara kora uri umukobwa kora iforo mukundo uteye ngo mu Kinyarwanda bisobanura amahirwe ya nyuma abagenzi bajya mu ijuru dushakira mu mahirwe ya nyuma mu myenda ko tutagira amahirwe ya nyuma tugira amahirwe ahoraho Kristo Yesu yatubereye amahirwe tamamvu imwe kwambara ubusa ngo barebe mu ntege ngo ni mu mahirwe ya nyuma ngo uri kurobesha abagabo ugasanga wambaye ubusa ikibero cyose kiri hanze ukurikije igihe tumaze ntago twakagombye gushakirwa ni ukuri mu bufana sanga umuntu w'umugabo reka data ubusa ko korona yaciye agakungu disi ubu ntimwagatekereje ku by'imipira harimo abagabo bataryamaga reka data umupira ye baba we ko korona ibashije kubibyikije ibyo bikombe by'isi muri iyi minsi ko ibaye ibishize hasi imipira yose no mu bihugu ikaba ibicecekesheje bakristo bene data ko mutayireba ntimuri bazima hari icyo mubaye none se kuba wara utari kureba uhombye iki nk'umugenzi ujya mu ijuru bene data murebe ibyo korona yikije bene data yarafunze umupira ariko abasenga turi gusenga abubaha imana turacyayubaha koko ntimwarebye mukareba ikiruta ikindi
kuri yisi bigufitiye umumaro ko wiyamiriye cyane kuri sitade ube yisaha abakinnyi umupira makipe ari kubashaka ngo byibuze abafana bacu tubagejeje amakuru gutya mukomere mugirute mushaka ubwami bw'Imana ibi bafitiye umumaro mushake ikiruta ikindi ukurikije igihe tumaze hari ibintu tutakagombye kwirirwa tujyamo bidafite umumaro bitadufitiye umumaro ibyo bintu tukabishyira ku ruhande twikomereze twahindutse abo kuramizwa amata turi mu gihe hari inyigisho z'amata ari nazo zigwiriye hari amagambo nagiye numva ko muri bibiliya benshi bifashisha yabyo kuvuga ati kuruwe kizurugira ukinguye imbere yawe ntawe ubasha kurukinga abantu bose bagakoma mashyiti ntawagukingirana Imana iragukinguriye ubucuruzi ugiye gutunga amamiliyoni iragukinguriye amamodoka irakinguye nidakingura urayiregahe nudatunga ayo mamodoka Imana uzayitwara iki itondera inyigisho z'iyi misi z'ibihe by'imeruka Paulo icyo yabivuze habwira abatimoteyo aravuga ngo mu misi y'imeruka hazaza ibihe birushya abantu bazabikunda bakunda imiya niba ari ikintu gikunzwe n'ifaranga Imana yigeze kumbwira ngo mwitorero harimo ibigirwamana bibiri icyambere cyitwa ifaranga ngo abakomeye n'aboroheje bari kurambara hasi bakariramya ngo ifaranga ribujije benshi ijuru irambwira ngo ikigirwamana cya kabiri cyitwa cyubahiro kigiye gutuma abantu benshi barimbuka bamanuke muri rwa rwobo banze kwihana kubera ibyo bigirwamana kandi koko n'iyi misi ndi kumva byinshi kubyerekeranye n'ifaranga mushatse mushaka ubwami bw'Imana kuko ntaho buhuriye n'amafaranga ubwami bw'Imana nimwe ubwitiranye n'amafaranga ntago Yesu yamenye amaraso ku mpamvu yo kugira ngo haboneke amafaranga yaba ari amafaranga Yesu yapfiriye ibi babi birahari by'inkurusu n'ibindi Yesu yakagombye kurema amafaranga mu ijuru ntago yari kujya ku musaraba yari gukubitwa ziriya nkoni Yesu yari kwemera kugerana mu mashyamba ngo amafuzi ingano mushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka kwirinda ibyaha icyo kirabafasha bene data muve mu butinganyi ubusezereho ibyo kubona umugabo ukifuza kuryamana nawe umugore akifuza kuryamana n'undi mugore mugenzi we ayo mahano kwifuza kuryamana n'inyamaswa ukabera imbata y'ikibi uhunge muve mu burozi mwabarozi mwe abatera inzuzi mubireke ukurikije igihe mumaze mwigishwa banyarwanda twarize bakongomani batanzania banyafurika barundi mwarize mweretswe ko byose ari ubusa muribuka 94 twarize tureke no muri bibiri muribuka abantu bahunga reka nivugira ibyo nabonye iwacu muribuka igisenyi ruhengeri muribuka 97 ibyo abacengeze muribuka amasasa avugira hejuru uri muri biro ntamenye uko yahitaye umucuruza agatakesa akiruka ntawahunganya amafaranga ngo yirukangane igisanduku nawe bigendanaga babibukaga babitaye mu nzira bene data yemwe abatindikiriye ibyo kurya ukurikije igihe tumaze tuba turabigisha ababandi twabonye byinshi abantu bapfa mu nzira bapfa nk'inyamaswa abantu bagenda imirambo bamwe bagwa mu migezi muracyabyibuka ukurikije igihe tumaze twigishwa tuba turabigisha ababandi twabonye uburyo abantu bari gupfa nk'ibimonyo amasura ntabatabare urusasi iyo rwazaga narabibonye 98 ntago rwarabaga ngo dore umukobwa mwiza ngo rumukatire rukatira amataye rukatira agashinya k'umukara imisaya ngo irambuye ngo ngisasu ritinye abasore bafite ibizigira majeya cyarwa gucagamo rukarambika hasi bene data twigishijwe na byinshi uretse na bibiliya isi yaratwigishije twarize tuba turabigisha ababandi abantu bikoraga ibishyimbo bagera mu nzira bakabimena imyenda bapakiye amavarisi bakayata mu nzira n'ibikapu bisanzwe n'abayishyize mu mifuko imyenda yose bagatwika bibuka bageze za Kongo abandi bajya za Tanzania ariko Kongo kuko nayivugaho kuko niho navuga nabonye numvisha amakuru ya benshi bahungiye muri Kongo bene data abandi bagiye za Amerika n'Iburayi ngitwa ngo bahunze urupfu ariko ururanga rurahabasanga
inkoti bageraho yitwa urupfu bene data ariko ari kintu nakuboneye hari abakristo bahunze neza barahunganya imirimo baritanze barafashije abakene baributsa abanyamubabaro barubatse isengero hari abapasiteri bazima bahunze neza barakoze umurimo w'Imana barashumbye intama z'Uwiteka arimo abashumba babashaga gusura abakristo bagasura ifumbyi bakamenya abanyamubabaro bagakora umurimo w'Imana nta zindi nyungu zisi bategereje abo ngabaho bageze hose Imana yazirikanaga imirimo bakoze bakayibona Imana ikabiyereka ariko ari nabahunganya ibyaha itindikiriro byabateraga kubona kaga kaje bagahiga ati n'unkizi rya none sibyo nzakora kuko ahize kuko ntacyo afite uhiga ahubwo usenga ubwira Imana tibuka ibuka imirimo nakoze muririmbye muri imisi ufite icyo wakwibutsa warasambaniye muri Korani unweramo imitsingi akaga kakujeho wakwibutsa iki tureke izinyigisho z'abana z'amata sivuga ngo kubwo kunyagwa kumunyamubabaro hosozo nonaha ndahagurutse bene data ee abantu bakwemeza ibitangaza Imana irahagurutse ngo urayibonye mbakiri igitangaza mbakiri inzu yawe yewe bene data ari ufite inzu ari nukodesha mwese murara mu mazu ee yabi yawe yabite yawe kuki Imana iguha ubushobozi bwo kwishyura inzu ujyushima mu makuba n'ibyago ujye uhimbaza izina ry'Uwiteka umuremyi wawe ee ibyo ntibigutere gucika intege Gubura gukorera Imana ngo ntiyaguhaya ama etage cyangwa ama modoka. Ntuvugira Imana ntanzungira nta niyo gingira kuri yisi ariko mpamye umuremyi wanje kugeza kugupfa. Ntago nkorera Imana ngo izagira ibindi binyima ndaharanira ubwami bw'Imana no kuri bene data. Shuti z'umusara kandi ari beshi dufatanyije urugendo hirya no hino kwisi. Ee muri America ari shuti z'umusaraba hari abatarakanzwe na America ngo bagereyo biyandarike umwana w'intama arabahamiriza ariko mukomeza ibyo kwizera mukomeza icyo mwafashe rimwe gusa ariko ari nabagezeyo bata umusaraba barekura ibyo bamenye abagore bahita batandukana n'abagabo baravuye na hari abakristo hari abavuye muri America bagera mu yindi migabane nubwo aburi umuzungu aho bagiye hose ugati byo kwizerwa imana ntitinya uruhu imana ntitinya icyubahiro ufite imana icyo nta numuntu itinya ahubwo umuntu yikoraho ku mutima n'umuntu ukiranuka akanga ikibi nuko ibyo birangiye nabonye abantu bahiga kabona abagore kubise akiyemeza ibyo adashoboye kubera iki ntago agishoboye ntacyo yakoze ko kimufata akiyemeza ntashobore guhumeka ariko cyarekura ati ntunkizi rya none sibyo nzagukorera mwabagore murakibuka ibyo mwabwiraga Imana yemwe bandi muri gacaca gacaca y'abanyarwanda niko ye iyo bavugaga izina risa n'iryawe ati twabonye varisiti nubwo waguri padiri witwa varisiti cyangwa umushumba ntabwo umutima wakukiraga hejuru uti karabaye Varisiti ukavuga uti timanga uvuga uti birandangiranye muri gacaca y'abanyarwanda shuti z'umusaraba ukurikije igihe tumaze kwigishwa hari byinshi byatwigishije muri iyi si tuba turabigisha abandi byakaguteye kwirinda niba gacaca ubwayo kiriya kikwereke bantu b'Imana hirya no hino ku isi Niba twarabaye gacaca hari igihe hazaba gacaca mu rwego rw'isi isi yose nabami n'ibikomangoma bagacibwa imanza yemwe abapadiri muzaba muri he n'abasenyeri abapapa ababikira abashumba abapasiteri yemwe bavuga butumwa abahanuzi umunsi Imana yaje bizagenda bite mufite icyo muzagaragaza tangira ubitekerezeho utegure ejo hazaza umunsi Imana izaba yagaragaje intebe y'imanza yamanutse nkuko bibiliya ibivuga nuko havuga ngo twahindutse abo kuramizwa amata kwishakira inyigisho urabwiriza abantu bamwe bakavuga ngo wabakomerekeje umuhanuzi yahanura iby'ukuri ngo yakomerekeje abantu ariko ibi bikomere ibyo bikomere bene data nuko mutarahura n'ibibakomeretse mushatse mwikuremo umwuka wo kwigira nk'abana bato ahubwo mwumve ko mukwiriye gukura
umuntu nakubwiza ikintu ukabona aricyo ushaka uburyo ucyo kintu wagishyira mu murongo wizana ibintu ngo warakomeretse ni warakomeretse uzomorwa n'uwiteka ariko nubivuga wigana abandi mu kigare umuri minsi irahari nabwo izakwereka ko ukwiriye gutandukanya amagambo twikomereze ijambo ryavuze ngo ahangaha ngunywa amata bataraca kenge abakiri bebe atakaza inkonda unywa amata abataraca kenge abakeneye guhanurirwa imigisha gusa kandi ntibakore kubibembe afite unywa amata abakeneye inyigisho zimuhumuriza ngizimwereke ko ari mubi sanga umugore agira amanyanga ubwira naba bakozi bo mu rugo ntakiza bakubonaho ubasha guteka inyama umukozi ukamuhereza dodo ariko weho nabana bawe n'umugabo wawe mukarya inyama kandi wajya mu masengesho ugakenera ko bakubwira imigisha yihe migisha barakubwira kuri igisambo uwo mukozi wese wo muntu nkawe ayo merwa ufite we ntakeneye ako kanyama nikoye bene data shuti z'umusaraba kujya mu ijuru ntagaho gupfa kuryinjiramo imana iguhaye umukozi ukagira inkono y'umukozi nani kigali njya mbibona abakagira abapangirwa ibijumba n'ibishyimbo umwumba ati n'ibishyimbo bihoraho cyangwa se kawunga ihoraho cyangwa se umuceri uhoraho ibindi biryo byose umukozi atakwihumuriza urajya mu ijuru ryande niba satana kuzirikiye ku nkono y'ibiryo uzinjira mu ijuru ryande twikomereze hari nangiye nigeze kubabara umukobwa w'umukozi yabaye ahantu hamara imyaka aza kugira amahirwe yo kubona ubukwe kuko yari imfubyi ya buri buri atagiraho kuba abimenyesheje bashebuje bahita bamwirukana ngo ubukwe butazabakosoma bukakora ku mafaranga yabo kandi wana ukamusangana bibiliya ngo ni umukristo ngo arajya mu ijuru niba umwana w'imfubyi imana agwaye wana kubereye umuja kubera umugaragu akagutekera akakumesera ukamwirukanira ako kantu urambwira ngo umugisha uzabona ku mana uzaba uturutse he bene data ni byinshi navuga ariko reka tubiganire ukurikije igihe tumaze turabigisha abandi pe abandi bakatuvomyeho uko mwifuza ineza y'Imana ni niko ababakorera bamwe ndikubwira abagira abakozi nabo bifuza kugirirwa neza namwe ni ukuri kandi n'abakozi nabo ndavuga wenda ukagira ngo ababakoresha bo nibo babigusa hari n'abakozi babi niba uri umukozi nyoko buja dahari ugacunganwa n'ijisho ugakorera ijisho ntabwo ingo wabona kandi bw'Imana subwa amagambo udashye umucerura wibye urakora muri butike ucunze ikintu runaka mwiduka uribye wibye sobuja bwami bw'Imana subwa amagambo n'ukuri intwara nezibugishamo imbaraga naho sobuja yakubera mubi cyangwa umukoresha wawe bosi wawe ariko usabwa kumwerera imbuto ukamugaragariza ko amenye Kristo mu mafaranga akabona kuri inyangamugayo Imana yo mwijuru ugacana itabaza aho hanuri bizatuma ibikwitura ubugingo buhoraho yanakugirira neza ariko nukoranwa no kwiba ntabwo ubwami bw'Imana bubamo abajura hari n'abagore basambana nabo bakoresha asambanye n'umuzamu akaryamana n'umukozi wo mu rugo yewe mugore uhangara ukagenza gutyo nukuri inkota y'Uwiteka ntizabura kukumanukira ibyago n'amakuba bizakuzaho ntago Imana izemera kutaha mu mahoro mu gihe cyo gupfa kwawe abeshi muzapfana umubabaro kuko mwakoze ibintu byitwa amahano uri umuzamu uhangaye igisasiro cya shobuja uri umukozi wo mu rugo uhangaye nyokobuja Imana izakwitura iki uretse umuruho kuzapfira mu miruho n'imibabaro y'isi hunga icyaha kuko kitaza n'umugisha icyaha kizana umuvumo icyaha kikurura urupfu nyokobuja nashaka abari mwiza ate akuvuga ngo ndagenda ndabaho gute na Yosefu yemeye kujya muri gereza yemera guhomba kuba umushefu wo kwa Potifari ba Kristo bene data akazi wasambaniyemo uri kururira ubutindi uri kurura ubukene twikomereze ijambo ryavuze ngo ibyo kurya bikomeye n'iby'abakuru bamaze kumenya gutandukanya ikibi n'icyiza biragatsindwa kuba uri umugabo bagabo bene data imyaka ufite utazi indyo n'imoso utazi ikibi ngo umenye ngo iki ni kibi ngo iki ni cyiza ukabyitiranya ukayoberwa umugore wawe ukayoberwa ukamwitiranya na maraya
ukareberwa umugore wawe ukatanirwa kumutandukanya n'umukozi wore wese ugapfa kwahuranya utazi ikibi n'ikiza Imana ikaguha ubushobozi ariko ntumenye kubukoresha neza ahubwo bukagukoresha ugasanga ufite amafaranga arakuyobora kujya kwivura uguta mu mucanga kubwo ubutunzi Imana yaguhaye kuko hariyo ugahaga ukumva ntago bihagije ntusinzire ngo urashaka kujya mu mucanga ngo urashaka kujya muri piscine kwidumbura uri umukecuru heba imyaka yawe ngo urashaka kwidumbaguza ku mazi ku musenyi bene data kuri kizi gihumaze hari ibintu utakagombye gukora iyo mvuze ku mucanga bamwe barababara ngo bashaka gusohoka ngaho ni musohoke ariko ijambo ry'Imana ravuga ngo mugume mu murwa abariho muntegerereze uzarewe umukobwa akunza akabyiniro cyane rusoza guye hasi bamwe bakavamo indaya zo hejuru yemwe bene data ushaka ubwami bw'Imana ukurikije igihumaze mu Pentecote iwawe akagombye kuwagira icyumba cy'amasengesho ubwo bamwisengero zakinzwe zitanarafungurwa kuri beshi mwakagombye kubiwawe umuryango wawe ufite aho uteranira mu ihema ryawe nawe yaba ari chambrete wakagombye kugira uko ubigenza ariko kagira huhurira niye ukurikije igihumaze bene data bapfumu bagira ahantu bahurira n'abakurambere abapfumu batunze ibikoresho gakondo ibicuma inzuzi nta mupfumu uri gicuma ariko birantangaza uyu mukristo usanga nta bibiliya agira nta gitabo cy'indirimbo bene data koko umupfumu akurushe intwaro gakondo muturaguzi abayibitse ibikoresho ibikoresho yifashisha mu kazi ke ariko koko ubu uri umukristo usanga ugira ibikoresho bigezweho mu nzu nta gitabo cy'indirimbo nkawe kana habo mu gice cy'amajaruguru nawe bavuga ngo uraja hehe uraja base uraja hehe nta cyumba ntaho guhamagarira Imana iwawe n'ababifite nabo hari igihe cyumwe rukirangira atageze mu cyumba cy'amasenge abifite nk'umurimbo ari ikitiriro kurikije igihe tumaze twigishwa tuba turabigisha babandi bene data Imana igukeneye kuba umwigisha mu mvugo yawe no gutaba umuvuga butumwa mu myambarire mu migendere mu kazi ukora ubu ngubu noneho bamwe batangiye gufungura utubari bari gucuruza inzoga kandi ari abarokore none imyaka wamaze wigishwa yakumariye iki yakumariye iki niba uri kwitiranya Red Bull ukayitiranya na Fanta ukayitiranya n'icyayi cya mukaru niba uri kwitiranya ibisindisha ukabutunze uri mu Pentecote utunze igikarito cya Prudence mu rugi wawe uretse kubeshya wigishijwe iki ni impande ivuze wazamuka n'izo Prudence utindikiriye tubwizanye ukuri uri umusore uri abantu bamuri ghetto niho habitse Prudence ngira ngo n'amabare n'amazu y'utubyiniro ntagabitse ngizo ubitsaho ubitse byinshi ubu wigishijwe iki impande ivuze wajya hehe twikomereze shuti z'umusaraba nababwira byinshi ariko tubanze twibaze ngo twibaze ku iherezo ry'ubuzima ba Kristo bene data mujya muzirikana ko hazabaho kurimbuka kw'abanyabyaha hazabaho umuriro utazima naka kanya impanda yavuga abo kurimbuka bakarimbuka kandi ntago bazarimbujwa ngo batse ko kanya birangire hazabaho umuriro utazima niba utazima n'abantu bazababazwa iteka ryose mu buryo butazima butaziguye umwe baruhoraho ndakugira inama yo guhunga urupfu rwa kabiri yo guhunga uriya mubabaro yo guhunga kariya kaga ugashaka ubwami bw'Imana bikigushobokera haba mu bucuruzi mu kazi ka leta ukora irinde kurya ruswa irinde kwiba irinde gukora dosiye z'ibinyoma waba muri banke ubeshe amafaranga ngo ari cyo yakoze ntacyo atakoze uri umukristo ni ukuri iyo dosiye wayikora shebuja kandi ntanahombe ariko ni hahandi kakantu wiyibishye uzakabazwa murakoze twaganiraga bisanzwe nakubwiye ngo Imana irashaka ko mukura mukagira ku kindi gihagararo ariko ikwereka ko abantu kurikije igihe tumaze tukira abana nabonye n'abahanuzi beshi ngo dukwire kongera kwigishwa bundi bushya abeshi ntibakicyumvira Imana baracyumva bari kumvira abantu izirikana uwaguhaye umwuka wera ninde wabigize mu ruhare muhanuzi kugira ngo ubatizwemo hari Yorodani itanga umwuka wera
niba ari igikorwa imana yikoreye wakumva iyo mwuka ukera kumvira riziki cyangwa se abandi bantu bose abana babantu wagendeye ku ijambo ry'imana rikagufasha ukera kuyoborwa n'abana babantu mureke turebe mu gitabo cy'umuhanuzi Yesaya igice cya 33 murongo w'10 intego y'iri jambo iravuga ngo ukurikije igihe tumaze twigishwa tuba turabigisha abandi ko twigishijwe na byinshi isi yaratwigishije mu nzu y'Imana twarize reka twumve nk'abantu babakozi b'Imana icyo uyu muhanuzi abavugaho hano aravuga ngo ku murongo w'10 Yesaya 33 murongo w'10 ngo babwira abamenya bati ntimukarebe bakabwira n'abantuzi bati ntimukaduhanurira iby'ukuri ahubwo mujye mutubwiriza ibyoroheje muhanura ibinyoma muve mu nzira muteshuke mutume uwera wa Isiraheli atuvamo rwose amen ubu ni ubuhanuzi bwa Yesaya byanditse muri Bibiliya bakabwira abamenya bati ntimukareba abamenya ni bande niba abantu bagiraga ihishurirwa mu rusengero nibuka ikibwiriza nashyizeho kivuga ngo nibamara kumenagura imbaraga z'abera zitaramenagurika mu buhanuzi bwa Danyeli mbere abantu barerekwaga nta teraniro ryatangiraga mu rusengero cyane cyane navuga nko muri Pentecote rikarangira abantu bateretswe ntabwo byabyaga bipfa kubaho hano haga bafite iyerekwa ariko izo mpano ntumbazaho zagiye kandi idirira cyahari abayobozi babyo baracyahari ariko aberekwa ibyo byararangiye niyo vuze ngo nabonye ari byo mbonye bakujyana mu bikaro ubu ngubu wabonye iki wavuga uti muri kiriya gihande mbonye ku ntebe ya kabiri umugore watwaye umugabo w'abandi ati ntimukarebe iyo yerekwa ntirikenewe dukeneye ibintu by'amata twahindutse bo kuramizwa amata iyo uvuze ati muri irakorana mbonyemo umuntu rimwe namwe bagasangana umuketi na mbonye Imana inyereka afite wendi icupa rya mitsingi ati ntimukarebe bo ariko uvuze uti mbonye niba kujyanye mu gikari ati mbonye marayika amanukanye ikarito ya pome arangije azinyanyagiza mu iteraniro numva ijwi riravuze ngo Imana ivuye indwara z'abantu bose baraho barakubwira ati ibyo iryo rivuga iryo niyerekwa iyo uvuze ati mbonye ku muryango w'urusengero mbonye abageni amakuple agera nko muri 20 y'abageni abasore n'inkumi numva ijwi riravuze ngo ndabishohoje ati wi iryo iyo niyerekwa ariko uvuze uti mbonye umudiyakoni hariya wagiye mu bapfumu akenyera bitundu ntimukarebe babwira abamenya bati ntimukarebe ni ukuvuga ngo ikintu cyihishurirwa mu itorero uwo mwuka warazimye hasigaye amayerekwa yo kuvuga ngo mbonye marayika atakaje udupapuro mu iteraniro mbona tuguye ku bantu b'abasore n'abagabo n'abakobwa n'iki mbese bakiri batoya numva ijwi ry'Imana yavuze ngo ntanze perime ati iryo ni iyerekwa rya perime iyerekwa ridukura mu rwobo iyerekwa ridukiza satani iryo ntirikibaho hasigaye iyerekwa ry'ibintu by'amazu n'amamodoka amayerekwa y'amakwe amayerekwa y'imigisha yewe ngira ngo no kuvuga ati ukabwira umugore ati mbonye Imana iguhaye umwana iryo naryo ndirikikemerwa ati nta yerekwa ririmo nta bana dukeneye bene data mube maso ehe witondere iby'iyi minsi n'ibihe nuko kurikije igihe tumaze twigishwa tuba turabigisha abandi ubu n'abahanuzi by'abateye guceceka bihisha mu myobo kuko niyo uvuze barakubwira turapfuye ehe mbonye umushumba afite umuheha ku munwa n'agacuma ijwi rimbwira ko rwose ari umujyama barakuniga bahita bandika urwandiko ruvuga yuko rwose waguye umuvangirwe bagutenge nyamara na kera niyo umuntu yavangirwaga baramusengeraga nta nubwo bamucaga ariko iyi minsi ya none noneho nivuge n'iby'ukuri baragutenga twikomereze ngo bakabwira n'abahanuzi bati ntimukaduhanurire ukuri nta kuri dushaka turashaka ibinyoma mbese ibintu by'ubwenge rwose uvuge nyine ushyize mu bwenge ndaha hantu nabaha ubuhamya ndabugira bwinshi bwo mu murimo ariko wenda nzabubahereza ikindi gihe byerekeranye no kuvuga ngo uhanure iby'abantu bashaka
bakaguha amafaranga ndetse menshi ariko kuko warashe ku ntego bene data shuti z'umusaraba ahangaha ni usasangana bavuga butumwa bigisha ndetse n'ibiterane bimwe bakitangisha mu gihe mbere habagaho ibiterane byihanisha abantu ibyaha habagaho ibiterane byo kubakira abakecuru bashaje batagifite abana wenda babashizeho bapfa habagaho ibiterane byo kutabara imfubyi habagaho ibiterane byo guhembura itorero ariko ibiterane byose ubu ni kashi korari yasohoye arubumu inkunga na amafaranga wagira ngo Yesu yatumye abigisha amafaranga subwo Yesu yaza gutuma amafaranga byari kumera bite ku rwitwazo rwari rubonetse yemwe bakoze ibima Yesu yaravuze ngo mujye mu mahanga yose mwisi hose abantu bazemera muzababatize mubigishe kwitondera ibyo nababwiye ntago yigeze atutuma amafaranga dutumye imitima nukuri ubanye amafaranga sava utayabonye komeza umurimo komeza imbere kuko ari cyerekezo uri kujyamo twikomereze ngo bakabwira n'abantu zingwa mutubwirize ibyururutse imitima muhanura ibinyoma muvuge rwose ibyoroheje muhanura ibinyoma muteshuke muve mu murongo w'Imana yabakizemo bahanuzi bavuga butumwa muteshuke muve mu nzira turashaka kuwera wa Isiraheli atuvamo rwose ibi bintu byo kwirira umwana bakaba barabyeretswe ntitubishaka wasoma kugacupa bakabimenya turashaka ko atuvamo tukaba nk'abandi bose tugasenga by'umuhango ariko Imana itadukoreramo ibyo kurya bikomeye n'ibyo abakuru bafite ubwenge bwo gutandukanya ikibi n'iki niba Imana yaraguhamagaye ugume uko wahamagaye kugira ngo ushobore gutandukanya ikibi n'icyiza turi mu gihe umuntu yikora ibintu ukabona ukayorwa niba ari umwana kandi ari mukuru ariko ijambo ryambwiye ngo twahindutse abo kuramizwa amata dukwiriye kongera kwigishwa bundi bushya mukurikirana agakiza ni iki Imana iragushaka hiki mu diakoni kuki wasenge ubu diakoni ntusengerwe uburirimbyi kuki uri umuririmbyi ukaba utari umuvuga butumwa zirikana impamvu Imana yakujyanye muri uwo mwanya talenta yawe yake niba uri umunyamasengesho kuko ejo imbere Imana izayikubaza ukagaragaza n'urwunguko ntabwo uzagaragaza yonyine gusa uzagaragaza n'icyo yamaze ku isi kandi nta wundi uzayikubaza si idini si abayobozi b'amadini ahubwo iyaguhamagaye ikakuzana ku isi nta muntu igishije inama iyo niyo izakubaza impano yagushyizemo uburyo uko ufite isura yawe ahanini utayisanga ku bantu bose ni nako Imana yaguhaye ibyawe bitandukanye n'iby'abandi wari ukwiriye kubibyaza umusaruro tugiye gusenga babwira abamenya bati ntimuka rebe abantu mwerekwaga iyo mpano Imana izayibabaza ushatse mwasenga mukumvira umwuka mukera gutinya abana b'abantu mugakorera Imana kugeza ku gupfa hari indirimbo nakunze ivuga ngo nge ndi umukristo mu bintu byose kugeza ku gupfa mu gupfa rero yo yashatse kuvuga simarariza kwica ahubwo aho bibaye ngombwa kunabuzira ubukristo bwawe wakwemera ugapfa ntabwo ari ukuvuga ngo urarwara corona ikwice ngo buragejeje ku gupfa ku ndi umukristo kugeza ku gupfa naho bakubaza iby'ibyiringiro byawe kubwo guhamya kristo ukaba wapfa niba uri umuhanuzi ukahamya kristo kugeza ku gupfa iyo ndirimbo irakomeye umuntu yiririmba ajya yibaza ngo mbese koko bambwiye gupfira kristo nabyemera nusanga byashoboka ujye uyiririmba ariko nubona ugifite ubwoba yagutuma ntutumike iyo ndirimbo ujye utinya kuyiririmba twikomereze amen bene data ndabashimiye ko mwabashije kuntega amatwi reka twisengere mana ikomeye mana y'ukwizerwa mana y'urukundo urera kandi ugakiranuka muri byose tugushimiye ko uri imana itureberera uri imana idukunda dufatiye iry'iburyo aho twebwe tutashobora kureba idukurikije igihe tumaze twigishwa ntago twagashakiwe mu busambanyi n'ubutinganyi cyangwa mu gukuramo amada mu gusenya ingo zacu ntago twagashakiwe kujya mu bapfumu mu businzi ariko mwami iyi minsi ya none umukristo n'umupagani tugeze mu gihe ntatandukaniro ririmo ku buryo abantu bose barasa niba basa bose ariko tugirire neza abumva ubu butumwa ubahe guhinduka abumvira ijambo ubahe guhindura icyerekezo bashaka ubwami bw'Imana urakoze kuri kumwe natwe.
kandi narakarakumenya ubahe kukumenya abahungu mujinyu za terisi irimbuka ry'abanyabya mu izina rya Kristo Yesu amen yes ariho bavandimwe.